Devi, uyu munsi nanone ngiye kukwereka uko wakumviriza umuntu kuri telefone ama message bamwandikira cyangwa se abamuhamagara aho ngaho igihe bamuhamagaye nawe iyawe iyitubibona ibyo ari kuvugana nabo ukaba wakumva ibyo barimo baravugana icyo gihe bigenza gute rero ujya hano bandikira abantu ukandika akanyenyeri akanyenyeri gatandatu karindwi akanyenyeri ugashyiraho nimero y'umuntu ushaka kumviriza wenda urugero uraza ujya mu bantu bawe ukopiye nimero y'umuntu ushaka kumviriza nurangiza akanyenyeri gatandatu karindwi akanyenyeri ushyiremo nimero z'umuntu ushaka kumviriza nurangiza uhita ushyiraho urwego urabona yuko bakubwiye ko rufadingi registration was successful ubu ngubu tayari watangiye kujya umwumviriza ibintu avugana n'abandi bantu uburyo rero wareba yuko sisiteme y'abantu bumviriza andika akanyenyeri gatandatu karindwi urwego gatandatu karindwi urwego kwemeza bahita bakwereka umuntu abantu bumviriza urabona yuko iyi ino nimero uyumviriza bahita babikwereka uburyo noneho wabikuramo uramutse warabishyizemo utabishaka cyangwa se wibeshye wandika urwego mirongo itandatu na karindwi urwego warangiza ukemeza yewe bahisaba kubwira yuko call forwarding service has been disabled ubu bivuyemo yesu uko niko kuntu wakumviriza amabanga y'undi muntu kuri telefone.